By'umweru ku cyumweru tariki 22 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2024. Tukaba twinjiye muri studio za radio umwe nk'uko bisanzwe tumanuka tujya mu karere k'ibiyaga bigari tureba mu Rwanda uko bihagaze ndetse twamuka tureba no mu burasirazuba bwa Congo ndetse n'i Burundi uko ibintu bihagaze. Ariko mbere yuko dutangira iki kiganiro cyacu tukaba radio umwe tugumya kwisegura ku Kigali kuri conference de presse Dr Paul Sesabarina yakoreye kuri radio umwe umunsi ejo aho twagize ingorane tekinike habaye ibibazo bya tekinike byumvikana ko abantu ba Kigali nabo yumvise ko hari evenement nk'iriya bataba batanzwe mu bintu bya sabotage ariko ikiganiro nyirizina kikaba kirimo gutunganywa neza kuko hari izindi cano zindi cyangwa izindi handi twarimo dubika ikiganiro kugira ngo tuzagitangaze nyuma ikaba ari icyo kibazo cyabayeho batashoboraga hari bamwe mu bice by'isi batashobora kucyumva cyangwa bakacyumva kisubiramo cyangwa se bakacyumva kiri ku ijwi ryo hasi ni ibibazo byabaye harimo ibitero bikomeye cyane kandi byumvikana ariko message yaratambutse kubera ko hari n'izindi cano zagiye zibifata akaba ari mu by'ukuri tuze kubashakira ikiganiro cyose uko cyatambutse noneho tukaza kukibashyiriraho noneho kidafite ziriya ngorane uko biba bimeze rero guhangana n'agatsiko kariya niko bigenda ingorane igihe cyose baba barimo barwana no kugira ngo ducecekishe ariko ibyo ntabwo bikunda kubera yuko mesaje byayiranze n'ubundi iratambuka nubwo baba bakoze ibishoboka byose bamubirije aba IT babo ndetse bashyizeho n'amafaranga menshi cyane bakoze no kompyuta zabo zo hanze kugira ngo barebe ko icyo kiganiro confiance de president atambuka neza ariko mesaje yaranze iratambuka kandi icyo cyose cyabayeho rero ku bantu bibazaga bati se ni kubera iki hari aho bitumvikanaga cyangwa se byacikaga cyangwa byisubiragamo icyo cyose cyari gihari hariho urugamba rukomeye cyane ku buhanga bw'ibyuma abarimo bahanganye na ba IT bakaraga agatsiko bashaka kugira ngo babuzemo gahunda hatagira ikiza gutambuka. Murakoze rero kandi twihanganire ariko ikiganiro nyirizina tuzakiboherereza muzakibona. Mureke rero tumanuke turebe muri geopolitike uko ibintu bihagaze turimo turibaza tuti se umuntu bita Paul Kagame yize kubwira Abanyarwanda cyane cyane abanyeshuri abana batabwira ati hayi tebu ngiye nta muntu winyirukana ahubwo ndabasunika ibintu bose mba mpibereye abizi ko yagiye gakunda kwenjoyinga kujya muri iriya nama yawe inama rusange y'abagize inteko rusange ya ONU hari New York yakubaga gukunda kubajyayo hari muri gihe rwose yigeze no kujyanayo n'umukobwa we hari n'ahantu yagendaga rwose washayininga n'ibiki byose akaba bigaragara ko fino nshuro noneho umuntu atapurogame ntaho ari ngo yahubwo yagize gutya shimwe n'abagumije kuvuga ko yimwe viza we n'umugore kwinjira muri Amerika ariko ubwo n'ababihuza n'uko we ubwo abandi ba perezida barimo bamanuka New York bajya muri Amerika we yafashe indege yerekeza muri Singapore aho agiye kujya mu gihugu na perezida ntaho nawe yaje n'iyo nama y'umuryango w'abibumbye ibi byose byagaragaje ko mu by'ukuri ngiye nabitekerezagaho nibaza nti ese umuntu bita Paul Kagame azatinyuka gutumuka New York mu nama rusange ya UN aho fata azaba hari kandi ko tuzi ko azarasa akoresheje intwaro ikomeye cyane kuko turabizi neza ko umuntu bita Faci nafata ijambo ku mutekano wa Congo azarasa kandi azakubita atababarira kandi nabyo mu byateye ubwo umuntu bita Paul Kagame kuba kuhatunguka hariya hantu iyo foto ntabwo nyibona simbibona kuko umuntu bita Faci azahagera aca ibiti n'amabuye kubera ko mu by'ukuri ubona ko umuntu bita Faci
ari muri etape ya nyuma yo kurangiza agatsiko, kubera ko mu by'ukuri yatanze sanction zihagije basaba agatsiko kuva muri Congo ariko babanza kugenda. Ibyo rero kabarimo bibaza bati Paul bavubeshye abanyarwanda ko high table rwose nta wayimuvanaho, bigenze gute noneho ku nshuro ya mbere ngo abure i New York? Ahubwo agafata urugendo arimo kugenda ahura n'abantu babayabaye bo muri Singapore ngo urugendo rw'iminsi itandatu ruhuriranye neza neza n'igihe inama izamara. Iminsi itandatu y'inama muri bene n'iminsi itandatu nabo azaba ari hanze. Mu by'ukuri ni ukwivana mu kimwaro, kubera yuko abantu benshi bari batangiye gupredictinga ko atazajyayo. Yiboneye ko atazajyayo kubera ko tuzi ijambo rya Faci azavugira hariya kandi azabivuga. Hari ibihugu bikomeye bimushyigikiye harimo Ubushinwa, harimo Uburusiya, ku buryo Amerika ntacyo yavuga, byanze bikunze akaba ari yaratinye kuzaba imirie imbere y'abandi ba perezida hariya, cyane cyane ko tubona ko Mita Faci noneho ibyo yasabwe na UN byo kwihangana ngo arebe ko porogaramu yasubizwe ku gihe, akavanamo RDF muri Congo. Icyo gihe cyagiye kirenga kirenga, mukamubona ko na bya Rwanda byageragezaga ngo turebe ko harebe ko ikibazo cyakemuka mu mahoro, birangiye byose byikubise hasi. Umuntu bita Lorenzo akaba yavuze ati yarabamenyesheje yaba ari Congo cyangwa yaba ari u Rwanda ko iby'ibiganiro binaniranye, ikigiye gukurikiraho ari uguhangana kuzarasa nabyo byumvikana cyane. Ibyo twatuma tubireba uko ibintu bihagaze, ukabona ko mu by'ukuri umuntu bita porogaramu ushobora n'ushaka intambara, ushaka nk'uwiyahura, kandi we yabiteguje ati twebwe tuzarwana nk'abiyahura, kubera ko n'umuntu bigaragara ko atinya kuzajyanwa mu nkiko igihe yaba avuye ku butegetsi ndetse n'abari mu gatsiko. Niko bintu bimeze. Hagati aho ngaho ukaba tubona ko mu by'ukuri iriya mishyikirano ya Rwanda yarangije kubyara igihumye, kandi mu by'ukuri wakwitegereza ugasanga ikimasa cyarayimije, kubera yuko urebye mu by'ukuri mu bita Paul Kagame na diplomasi yiwe ni mu mazi abira. Aho umuntu bita Nduhungirehe yazanye utuntu two kwitwaza ngo FDLR bayishenye ngo we ngo yaye ngo n'u Rwanda rwavayo, akongomani guverinoma kumwe ikavuga iti ngaho muze mwebwe tudaboro ntacyo mutubwira FDLR, kuko nta munyaturage w'u Rwanda urara ku karubanda kubera ko FDLR yamuteye. Ako twebwe dufite miliyoni zirindwi n'igice z'abaturage bari Rwantambi bari mu makambi kubera RDF ya 23 bateye Congo karibazo, ubona ko bikomeye cyane, karimo kwerekeza kuri phase terminale, kuri phase ya nyuma aho dushobora kwinjira muri za ntambara zeruye twababwiye, kandi mu byigaragaza cyane ukabona ko niwe ubona umugabo atangiye kwihunza high table. Ubona ko Kagame yatinye kugera i New York ko abizi neza ko umuntu bita Faci azaba arimo kurasa acira umuriro, akavuga ati aha hantu ntabwo nahajya kubera ko ntabwo nkiri popular, ibintu byarangiye. Kandi Mita Faci hariya arimo arashayininga yahanteshereza ibaba. Ariko ibyo byose kandi twagiye tugenda tubabwira tutari ko sinda Paul Kagame utashoboye kubona gusoma ibihe ngo mbibone ko intambara ateguye, baza rero ndo baje kwimenamo injiji ngo azibukire arewe uburyo, kuko uburyo igisebo ushobora kukigira, ariko se kwicisha abana ba Rwanda ukazavayo nawe ibyo bimaze iki? Kuko mu imyaka ibiri n'igice ishize urebye abana b'Abanyarwanda bamaze kugwa muri ziriya ntambara ni benshi cyane, abapfakazi imfubyi mu Rwanda zirimo ziriyongera cyane kubera ko ziriya ntambara umunsi ku munsi RDF irapfusha muri mabizi ofisiyemo baragenda ku gipimo cyo hejuru cyane. Ibyo rero bituma turi kuvuga tuti intambara twe turimo tureba bagatwa twababwiye bagitangiza intambara, ubu nababwiraga nti Paul Kagame akwiye kwinyika yo kugira inama ejo n'ejo bundi wowe na RDF mutazasubira muri Congo, bwarakeye biraba. Kimuntu wivugishaga ngo M23 ngo ifite imbunda zikomeye cyane kurusha na UN, Congo yagiye kubashopinga imbunda zikomeye cyane ku buryo igipimo Congo iriho nibaramuka batangiza intambara kifize neza ko Kagame we ntacyo ahomba nk'uko abivuga, ashobora kuzarasa Goma, ariko tuzaba tubizi kuri uwo munsi we wa nyuma, kubera yuko tubizi neza ko na Idi Amin niko byagenze. Idi Amin ajya kwikumurira yateye Tanzania na biriya Kagame ajya akora, arangije yagumya kujora umuntu bita Nyerere, ariko umuntu bita Nyerere umunsi yafashe decision yo kuvuga ngo ngiye kurwana Idi Amin. Idi Amin yafashe akaradiyo yurije ku butera asigaye abwiye Mariam Mungu ati genda organizing urugamba zambarura hariya amasoka nanjye mbaye ngiye jinja ndaza kuba tuganira. Nuko yagiye impaka na za naho za no muri za Arabia Saudite bizabatangaza umuntu bita Paul Kagame. Izi ntambara yinjiyemo zimaze kumutsinda, abazalendo bamaze kumena isupu mo inshishi, bizabatangaza.
umunsi byakomeye umugabo ntawe uzaba uri mu gihugu. Kandi mbivugiye hano, umunsi bizaba muzabyibuke ko mwabyumviye kuri radiyo Ubumwe, kuko hari fezabilite y'ibi bintu irahari. Kuko niba afasha kubwira ati ngiye nzakurasa n'ibirego, tukaba tubona ko n'ufashi yarangije kwinjiza imizigo ashobora kumurasa y'ibirego za Rubumbashi za Kisangani. Ko ziriya misile bazanye zirasa mirongo itatu mirongo itanu amvoriduwazone ashobora kuzirasira yaba ari muri Ekwateri yaba ari yashobora kurasa Kigali, kandi ziteye ubwoba cyane. Twakomeje kureba uburyo noneho nyuma yo gupasingisha abasirikare benshi cyane barimo batozwa na Sadeke, twakubonye noneho n'ibikoresho byinshi cyane, imodoka bikomeye by'intambara byajyanwa ahantu hari sitarategike mu misozi ya Masisi muri Rucuro ndetse no muri Nyiragongo. Kandi twatangiye kubona ko ari ibimodoka bitera amarokete ndetse bitera na za misile ziza zindi ziteye ubwoba ziri teregide, hahandi udashobora kurata iyo bayiteye mu mwobo. Bimwe babeshye ngo bari abahungu bo muri RDF ngo bacukuye indake zikomeye cyane ngo ntacyo bizabatwara, ariko izi misile babashopingiye ni misile zifite kapasite yo kwinjira n'ikuzimu zigatabataba. Kandi ibi byose abana bari ku rugamba bo barabizi, munsi bateraga za sake baribuka ibyo za sikoro zabakoze zagiye zibatabira mu ndage. Abantu bari umunsi w'ejo bundi ku wa gatanu muribuka abari Nyiragongo hariya cyane cyane hafi ya za Turazi antene hariya, ubwo iriya ndege ya sikoro yatunguraga abantu bari mu ndake hariya ahantu bajya bita kuri Turazi antene, babonye uburyo intambara zari zimeze yarazira rimarima. Hagati aho twari ku byuma tureba ko RDF mora ruzinga amarokarite menshi cyane nk'aho bita muri Bukombo amavilaje agira kuri atandatu bamaze kuyagaruza. Turimo tureba muri Rucuro bimeze ukubona ko bazarenza barimo kugenda batsinda RDF 23. Muri Masisi naho ni uko, Nyiragongo naho igihe gito barwanye habayemo dega zikomeye cyane, bigaragara ko ku mirongo y'urugamba ndetse muri axe zose uko ari eshatu, ubwo tuba tuvuga axe Nyiragongo, axe Masisi ndetse na axe Rucuru Rubero za Kanyonga hariya, turimo turabona ko bazarendo bari mu ntambara neza, bafite ingufu zikomeye tutigeze tubona, bafite abasinayipazi, bafite amadrone, bafite ibintu byose, ku buryo abantu barimo kwibaza bati nimba bazarendo aribo bashegeshe RDF M23 UPDF biraza kuzagenda gute ko FARDC na SADC noneho bagiye kuzana high tech aho bazaza batwika gusa. Ibi byose ni abantu babibona kuko Congo imaze kwibikaho andi masuku yagira kuri atandatu nayo yaje yongera kuri za mwari tutazi umubare wazo nazo zimaze kugera mu gihugu cya Congo. Hakaba hariyongeyeho n'izindi ndege zaguzwe muri Amerika ndetse no mu Faransa. Ibyo byose ni byo turimo tureba, ariko bareba ku mizigo bijyanye n'imbunda zirimo kuva mu Bushinwa, ukareba uburyo bimeze nyuma y'aho Ubushinwa bumaze kwemerera ko igisirikare cya Congo dije ya miliyari 20 z'amafaranga y'Amerika kugira ngo igisirikare gikomeye gize kwiyongera kuri miliyari 16 Congo nayo yashyizemo. Ibyo byose ni byo turimo tubona ku izi ntambara Congo irimo yinjiramo. Mwita Paul Kagame uretse kuba ashaka kugira ngo agabanye umubare w'urubyiruko mu Rwanda, ko tuzabyita kubera ko izi ntambara bajyanyemo mu biganiro byacu, nabwiye ko urugamba Paul Kagame arimo arwaniramo mu by'ukuri ikibuga kiracuritse. Congo yaranyimaze kugera ku yindi nivo n'urwego rwo hejuru kiritse. Kagame avuga ko afite amayeri 1000 naho azashobora kongera gutezamo akavuyo, ariko umuzarenzi uri hariya niyo fasha atafata icyemezo. Umuzarenzi uri hariya arangije by'umwanda biragaragara ko ari mu bihe byiza kandi bahagaze neza, ibikoresho bafite byose bikaba bigaragaza intambara zikomeye zigiye kuba. Ku ibyumwe bibiri bishize byose RDF M23 UPDF barimo barapfusha abasirikare benshi cyane, ku buryo mu minsi itatu ishize yonyine harimo havugwamo abakoroneri bagera kuri 3 n'abamajoro batari munsi y'abarindwi, abo bose barimo kugwa ku mirongo y'urugamba wa Zarendo barimo kugenda babakuramo amaoperasiyo akomeye, bigaragaza ko Wazarendo bafite ubutasi bukomeye cyane kandi byumvikana inyuma yabo bafite backup ya FARDC, SADC ndetse n'ingabo za MONUSCO zikintu zibahereza n'ingabo z'Abarundi zikintu zibahereza amakuru. Bikaba bigaragara ko mu by'ukuri rero ikintu bita umuzarendo yabaye umuzarendo. Izi nama bitaye nabwiye ni Congo izaba nka Vietnam, umuta Paul Kagame n'aba imperialiste bazumirwa, ariko nyuma y'ibi byose ikibabaje ni uko abana b'Abanyarwanda bakomeje gutikirira muri izi ntambara z'aba Kagame n'aba imperialiste.
kuko niyo bagize ibibazo byose biba muri Congo ni bariya ba Kagame na ba Mokori cyangwa ba James Kabarebe cyangwa bariya ba jenerali babyungukiramo, ariko ba ba kajoriti n'abaguye ku rugamba ntabwo bamenya ikimenyimenyi. Bamwe mu miryango yabo ntabwo bazi no kuba bapfuye kubera ko batabwe na ziriya ndege. Mu by'ukuri ntabwo biba birangiye, ni babaye ifumbire za Congo. Ukabona ko ari ikibazo gikomeye cyane. Rero aho abana b'u Rwanda babashuka ngo bajye kurwanira inyungu z'u Rwanda, ariko barwanira inyungu za Paul Kagame na ba imperialist na kompanyi bakorera, ukaba ari ikibazo gikomeye cyane. Rero twa twagize ikibazo, aho twagize mu perezida ukunda ibintu, agakunda ibintu kugeza aho gupfa rwose, akaba ahisemo kuzamena amaraso, akaba ahisemo kuzakoresha abanyarwanda byakubazana byabo nk'ibi ngibi we kugira ngo yigere ku nyungu ekonomike politiki. Ariko mu by'ukuri birimo bigaragara bigera ku musozo, kuko twe turabizi ko nta muntu wakuri ba imperialiste kurusha ba Mobutu cyangwa kurusha ba Kadafi cyangwa kurusha bariya ba Saddam Hussein bande bose ba Charles Sahiro bariya bose ni abantu bagiye bakora ba imperialiste, ariko bikarangira n'ubundi babaryoje ibyo bakoze. Kandi namba batumwe tujya tubona ko zikomeye cyane nyuma ya Felix yagumye kugenda ari mu nzu Paul Kagame, ko intambara za Paul Kagame na RDF zimaze guhitana abagera muri 12, tukaba tubona ko noneho Kongo yagarutse mu isura nshyashya aho igisirikare gikomeye cyane kandi zinamura zishobora kuzambuka imipaka igira icyo aricyo cyose, kuko muzalendo uri hariya tubona na FARDC iriya tubona. Ukavuga tuti umuryango nyarwanda wagize ibyago by'abagabo, iby'abajenerali b'abanyabwoba, by'abajenerali b'abakoloneli b'abakabadi, abamajoro b'abakabadi, abadepite b'ibiduma b'ibiragi, abasenateri b'ibiragi, abaminisitiri ba Ndiyobwana. Ariko ibi byose navuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza, nyuma y'ibi byose Kagame na DF dufitanye urubanza, kaba abana b'abanyarwanda barimo kugwa mu izi ntambara kugira ngo gumye asavinge inyungu z'aba imperialiste n'abo mu gatsiko. Ariko ibi byose bikaba bizasiga ibikomere by'igihe kirekire ku muryango nyarwanda ndetse no mu karere. Ariko nkunda kuvuga ngo banyarwanda kadiri umenye ko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza. Ushobora kubabwira kuri ku ntebe uyu munsi urimo kurya ku bisaho cyuzuye amaraso, iki gihe kizagera uzabazwa ibyo tutakoze. Ubugome buri muri izi ntambara, ubugome buri mu Rwanda, ikene buri mu Rwanda. Mwabonye ejo bundi abana hariya za Busanza biga bicaye ku mikeka, ugiye muri Green Hills buri mwana afite computer, aho mu Rwanda bubatse apartheid, aho za Green Hills abana buri wese afite computer, ariko bajya mu Busanza ariko usanga abana bariga bicaye ku dukeka dushaje. Barangiza ngo Singapore ya Afrika ngo dufite perezida ujya gufasha za Mozambique cyangwa za Zimbabwe na za Malawi ngo bashyire ibigori abana ba Burayi mu Rwanda. Kabona ngo yagiye kubakira abandi barasenye banyahe muri kangu na mbere n'akabindi babishyura. Ni ibibazo bikomeye cyane tuvuga ko ikibazo cy'uburezi bo mu by'ukuri haje apartheid, aho hari amashuri meza cyane rwose muri icyo gihugu cy'u Rwanda, aho abantu b'abategetsi bafite amashuri bishyura amafaranga y'ijumbi 1500 gutamu igihembwe, urumva bajyamo n'abantu bifite gusa kaba wenda ba rubanda bambaye n'ingofero bakaba ubona ko abana mu mujyi wa Kigali biga bicaye ku mikeka. Barabibonye kuri TV One bigaragara ko mu by'ukuri bya bintu bya Kigali byubakiye ku binyoma. Umuntu bita Paul Kagame akaba yarafashe igihugu ahubwo akakigurira amashitani, aho we ibyo mubona byose byubatswemo hariya ari iby'aba imperialiste kandi bigasigara bishyurwa imisoro y'abanyarwanda. Kagame agasarura yibikira izo za Rwanda ya, ntabwo ushobora kubumbwira amafaranga yunguka cyangwa ihomba, mubona igenda iguruka igenda igira gute, ariko ibyo ukora ntawe ubizi. Ibyo byose ukaba byo tubona ko umunyagitugu we Paul Kagame w'igihugu nk'aho ari botike yiwe, aho rwose atangamo ikiro cy'isukari cyangwa atangamo ikiro cy'umunyu uko abishaka, wagira ngo u Rwanda ni ifamu yicamo ikimasa ashaka cyangwa se kuruma ashaka. Ariko ibyo byose nkamvuga ngo nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR, Paul Kagame na RDF dufitanye urubanza. Ariko tubwire abo bambari ba FPR, abo bambari mu RDF bakadiriye ko nyuma ya Kagame azaba urubanza. Ntore ntore kazi umwe muzunguza ubufurage ni benshi bafungiye mageragere bazira ko bambaye ibitenge by'interahamwe. Namwe rero igice kizito muzunguza ubufurage, bice intwari biriya mu muzunguza ubufurage, bice umuntu bita Rwigara muzunguza ubufurage, bice umuntu bita Rwabukamba muzunguza ubufurage, bice umuntu bita ba mirimo bariya bose banyamihirwe, abo nabo tuvuga ba basore bose abajepe mwabonaga barerembaga muri Rweru
hari abana b'abantu n'abagore b'abantu n'abana basaza b'abantu, ibyo se ni bikomeye cyane. Tuvuga ko aho bose bagumya gushyigikira ingoma mpotozi ya FPR igumya kuhekura abanyarwanda, wavuga ngo iminsi ikoningwe kandi umwijuto w'igihugu ni uwo kugira ngo ingwabi zabo, kandi amaherezo y'inzira ni muntu. Twarababwiye ngo banyarwanda muhaguruke muhane uburenganzira bwanyu. Uravuga ugapfa, utavuga ugapfa, ariko igihugu kindi wapfa wavuze aho kuba imbwa igihe cyose waba intare umunsi umwe, kandi aho kuba imbwa waba imva. Banyarwanda, ikibazo ntabwo ari ugupfa, ikibazo ni ugupfa nk'imbwa. Izina ryawe ntihazagira umuntu uryibuka ku cyiza cyangwa ku butwari ryagize. Murakoze rero, mwari kumwe nanjye Francois ku buyobozi bwa Radio Umwe. Nk'ibisanzwe turimo turakurikirana izi ntambara zo muri Congo. Turabizi ko igihe icyo ari cyo cyose izabyara inyana, Kigali bo barabizi, kubera ko twanyije kumenya yuko ikimasa cyarangije kuyimya. Kigali bo barabizi neza ko amazi atakiri ya yandi barimo baroga mu ruzi rurimo ingona nyinshi cyane. Mvuga ko mu by'ukuri uretse ubugwari bwa Paul Kagame yakagombye kuzibukiriza intambara, kubera ko games over kandi abana b'abanyarwanda bazabigenderamo. Murakoze rero naho utaha nanjye Francois mutuye mu ngo ku buyobozi bwa Radio Umwe. Nk'ibisanzwe mujye mwibuka gukora subscribe, mukore like and share, kandi mukibagirwe gukora komantari, gusiga komantari, kuko arizo zituma tumenya uburyo dutwaramo ibiganiro. Murakoze rero kandi mukomeze kugira umutima wo kwihagararaho no kwirinda uzabashyira mu bwicanyi, kubera yuko mwitugu kidashaka ashaka bazajyana nawe nyuma y'irima ryiwe. Murakoze. Dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro mu bantu, dukeneye amahoro muri Afurika, ku isi yose, dukeneye amahoro, dukeneye amahoro.